mana vuga nahumure mu majwi numva nanizirambona. Haleluya, haleluya. Nongeye kubasuhuza bene data dusangira urugendo tugana mu ijuru. Ni Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel ugiye kubaganiriza ku bijyanye n'urukundo rw'Imana, kuko twasanze ko urukundo nta kindi kintu kiruta urukundo. Twifuza rero ko umuryango wacu wagira urukundo kugira ngo twubake ijuru rito mu muryango wacu, kandi dushingiye ku rukundo. Urukundo rero ntabwo ruzashira, kandi hari indirimbo tujya turirimba ruvuga ko urukundo rw'Imana rusumba ijuru, rusumba inyenyeri. Urukundo rw'Imana ushatse kuruvugaho ntabwo warurangiza, kuko ni rwinshi cyane. Dusanga ko Imana yadukunze kera tukiri abanyabyaha. Icyo kikaba ari cyo kigaragaza urukundo rw'Imana. Uyu munsi rero turashingira ku murongo mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 umurongo wa 19, bavuga ngo turayikunda kuko ariyo yabanje kudukunda, kuko Imana yakunze abari mu isi, yatanze Yesu kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nanizirambona ibyo wakoze kera birashoboka, ugari imitima ikire. Ubwo yabanje kudukunda rero, ntabwo urukundo ari twe turwishaka. Imana niyo rukundo, kandi niyo soko y'urukundo rwose tuyikunda. Ni nayo soko y'urukundo dukunda abo yaremye. Ni narwo rukundo dushaka ko tugira hagati yacu mu muryango. Imana rero mu rukundo rwayo rusa nk'aho ari nk'umuriro, nk'ikibatsi cy'umuriro. Imana yatsa mu mitima y'abayikunda, bigatuma bakundana, ndetse bagakunda n'abandi batari mu muryango w'Imana, bagakunda n'abandi, kuko nicyo cyagaragaje urukundo rw'Imana, kuko yadukunze kera tukiri abanyabyaha. Urukundo rwacu rero rugomba gusanga abanyabyaha, rukabigisha uko bagomba kubona agakiza. Reka turebe ibintu 7 byagombye kuranga urugo cyangwa umuryango urimo Kristo, urimo urukundo. Icyambere ni ukuri. Mu rugo rurimo ukuri, rufite Yesu nk'ukuri, bavugishanya ukuri, ntabwo bikora ibindi bitari ibyo ngibyo, uretse kubwizanya ukuri. Nko mu kiganiro ukumva baraganira babwizanya ukuri, nta mbere kazindi. Ikindi cya kabiri bagira agakiza. Bagira agakiza mu rugo rwabo, baganira kumva bafite agakiza. Ari abana babo kumva nabo barabatoza agakiza. Gukizwa rikaba ari ijambo rihora mu kanwa kabo, bishimira kuvuga. Kugira agakiza kuko Yesu niwe gakiza kacu. Icya gatatu, mu rugo rwabo bagira gukiranuka. Haleluya. Bagira gukiranuka, mbese ibyo bakora byose baba babikorera Umwami. Ugasanga ibyo bakora byose barakiranuka, ku gato ndetse no ku kanini ndetse no ku gatoya bagakiranuka. Icya kane, basoma ijambo ry'Imana. Basoma ijambo ry'Imana. Niyo muganira wumva ijambo ry'Imana riri mu magambo bakuganiriza. Abo ngabo muri uwo muryango. Cya gatanu, bagira kwizera. Barizera
kandi ukumva ko bafite ibyiringiro by'ejo hazaza yuko Kristo naza bazajyana. Bagira kwizera rero, kandi kwizera kwabo ni Kristo. Haleluya. Cya gatandatu, bavuga ubutumwa bwiza. Bafite ijambo ry'ubutumwa bwiza bakugezaho iyo ugiye kubasura, ndetse n'iyo ubabonye bari no hanze bajyana ubutumwa bwiza ku banyabyaha kugira ngo bahindukirire umwami. Icya karindwi ubasangana banakwakiriza ni ugusenga. Haleluya. Uragenda bakakwakira basenga, kandi wajya no kugenda ugiye gutaha bakagusengera. Ibyo bintu birindwi rero nkuko twabibonye nk'intwaro z'umukristo, nabo muri urwo rugo usanga bafite ibyo bintu uko ari birindwi. Bafite ukuri nk'umukandara, bafite agakiza nk'ingofero, bafite icyuma gikingira agatuza gukiranuka, bafite ingabo yo kwizera, bafite ijambo ry'Imana nk'inkota barwanisha kugira ngo bakomeze urugendo, bafite kuvuga ubutumwa, ariko kandi bagahora basenga mu muryango wabo. Urukundo ni rugari, ntawaruvuga ngo arurangize, kuko urukundo rurahambaye. Urukundo rw'Imana rurakomeye cyane, kandi nirwo Imana ubwayo ni urukundo. Ntabwo rero washaka kumenya Imana mu burebure bwayo, mu hagariki. Imana ni ngari cyane ku buryo utayivuga. N'urukundo nuko rero, ntawarondora urukundo rw'Imana uko rungana. Reka Yesu Kristo rero abane namwe, kandi ibyo bintu uko ari birindwi bigiye biranga urugo rwacu buri gihe, kugira ngo tugire ijuru rito. Uwiteka abaho umugisha kandi abagirire neza, mu izina rya Data wa twese, n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen. Ibyo wakoze kera n'ubu birashoboka. Vuga rimwe